niba umusore yarishimye umukobwa akamuha kado wenda ikado y'ikariso usibye ko ngewe unayimpaye ugiye kumbwira ko rero umuhungu watanze impano y'ikariso we yari afite ikindi agambiriye uriya muhungu yashakaga kugira ngo umukobwa yambara mureba arebe uburyo cyayateye nibirangiza birangire bakoze nibindi none sikariso urumva umpaye impano ya Isa nayambarira aho ngaho kanayinyambika n'ese ubwo nyuma yo kuyambara cyangwa se nyuma yo mbere yo gukura imye mbere yo kuyambara yarambabaje ku impamvu yambabaje yahekenye ururimi rw'umusore yego wenda nizo mbaragaze niho yarwanishaga sibyo urabona abajura bashobora kugusanga mu nzu icyo ufite nicyo urwanisha nawe rero yasanze amenya ariyo yarwanisha murumva yaramuhobeye amaze kumuhobera mu bigaragara byo birashobora kuba bari banaryamye haramwubamye hejuru mu ishyamba bagezeyo bate icyo ni ikibazo ngiye namubaza uwo mukobwa bagezeyo bate yari inzira batashye amuherekeje rero abakobwa b'iki gihe bataye umuco reka nkubwire ukuntu bataye umuco ariko mbere yo kugira ngo muryame hejuru reka manze nkubwire baganiriye mu rugo umukobwa agiye kumusura umuhungu bazarira ibintu ajya byishyuza none niba yari yabonye kado yagombaga kwishyura iby'iyo kado hari akantu ubundi umuhungu akurikirana agasaha akajipo agakweto agakanzu agatelefone ibyo umuhungu biryamo erega biba byaramuvuna buriya abakobwa turi ngo turi nk'ibiryo bihese wa ngo niba umuhungu yaciwe ururimi ubu mukobwa ashobora gucibwa ibere niba winjiye muri ghetto tubone uko gusuza kandi tukwifuriza amahoro n'imigisha weho umukunzi wa Isezerano TV aho uherereye hose uyu ni wa mwanya tugende tukugeze ibiganiro bitandukanye by'iyobokamana muri biganiro kandi twiyambaza abakozi b'Imana batandukanye abatugezeho ijambo ry'Imana ubuhamya ubuhanuzi n'ibindi biganiro bitandukanye ni muri urwo rwego kuri kamera za Isezerano TV muri kuhabona umutumirwa reka dutangire tumusuhuza tumusaba kandi namwe kugira ngo abasuhuze yaba basanzwe bamuzi n'abamubonye ari bwo bwa mbere ndabasuhuje mwese abankurikiye turabasuhuje mwaramutseho nawe ndagusuhuje mu izina rya Yesu nanjye ndakwikirije murakoze cyane Imana ibahe umugisha umeze neza rero meze neza nta kibazo n'ukuri ndashima Imana kabisa abasanzwe rero batakuzi witwa Chantal nge ndakuvuze Chantal uyu mwaka wakugendekeye neza umwaka turangije uyu mwaka rero uyu mwaka ni njyana muntu sinavuga ngo wabaye mubi kuko ibyo nahuye nabyo ni rusange ku bantu nta kintu gitangaje gishya cyambayeho wenda ngo mbe naranditse amateka ariko gusa ndashima Imana ko ndiho uyu mwaka birashoboka ko ba satani atarashakaga ko mba ndiho ariko ndashima Imana ko nawe usoje amahoro ariko ibyo nahuye nabyo bibi si ngombwa ko mbivuga kuko ni rusange ku bantu ibyo nahuye nabyo nabyo byiza nabyo ni rusange ku bantu cyambere n'usoje amahoro se dushima Imana kintu kirangaje umwaka wose ugizwe n'imyaka 363 nta kintu gishyashya wigeze ubona muri uwo mwaka ikintu gishyashya nuko nahuye nawe nk'umunyamakuru mu kwezi kwa 10 icyo gishya iby'Imana yavuze 2010 ndakeka cyasohoye ejo bundi mu kwezi kwa 10 muri uyu mwaka wa 2021 nicyo gishya cyambayeho kuko niba Imana yarambwiraga ati kwewe ugiye kwamamara cyangwa se ndakwamamaje ibintu nk'ibyo byahereye kuri wowe mu kwezi kwa 10 nicyo gishya nabonye nuko twahuye nge nawe mbese ikintu gishyashya nuko wageze kuri televiziyo abanyarwanda n'abanyarwandakazi ndetse n'abari hanze bakambona cyo nicyo gishya nabonye kandi ntago nakinenga kuko ibyo mvuga nta muntu nishe kandi ibyo mvuga ntawe bitabaho nta n'uwo bitazabaho ndetse nta biracyakomeje uyu mwaka twinjiyemo rero winjiyemo gute na winjiyemo neza na winjiyemo ndi mu rusengero
no kuri ndashimira Imana ko uyu mwaka na winjiyemo ndi gusenga icyo nicyo nshimira Imana kuko nari naraharaniye kuvuga ngo uyu mwaka uzarangire ndi mu nzu y'Imana unatangire ndi mu nzu y'Imana cyo kintu Imana yarakinkore subwo abandi wenda bawura bawusoza bari muri suware bakawusoza baryoshya sinzi kuryoshya ngo ni biki bakawusoza bari guhana impano utuntu twiza iki nari ndi mu nzu y'Imana ndi gusenga Hallelujah. Vuga ngo amen. Amen. Ubuze rero ko abandi baba barimo kuryoshya ubundi rero umwaka utangira abantu baryoshya ugasoza baryoshya ugasoza baryoshya si bagira se muri zano heri bakiri kuryoshya reka mwe mugira namahirwe nge ndyohereza mu nzu y'Imana ndimo gusenga kuko ndanabikunda uragira uti rero ngewe ibyo byose iyo minsi mikuru yose mba nibereye mu rusengero ewe ubayeho nk'utagira umukunzi ni ukuri rwose mba ndi mu rusengero nta n'umuntu wo kuguha agakadosi winsetsa ukoze hasi unyibutsibuye ariko hari umusore n'umukobwa rwose barakundanye hariya mu majyepfo niba ntibeshye iburengerazuba hanyuma rero bakoze agashya bahana udukado akuzi ko burangiye nta nakado nzi y'umuhungu bahanya udukado birangira umusore bamuciye ururimi uzi ukuntu ibyo bintu byambabaje ni ukuri ngenganye gutya nta musore urampa kado kandi nda amahoro ngo uwe neza none se reka dite tugaruka kuri uwo muntu weho ndaje uze kumbwira ukuntu nta muntu uraguha kado ariko mpise ngira amatsiko bahanye kado bacibwa ururimi yahaye umukobwa kado ni kado y'ikariso ni mukuru se suyazi ndayazi cyane nyine ntabwo nari nzi ko amakuru nawe nk'ayo ngayo ujya uyamenya ndayamenya cyane ndayakurikirana mbese nyazi nk'uwari uhahagaze ni ukuvuga ngo buriya rero ni ikibazo bari abantu imana yo mwijuru njye navuga ngo ibintu bakoze ibintu byo kurengera niba umusore yarishimiye umukobwa akamuha akado wenda ikado y'ikariso usibye ko njyewe unayimpaye uyimpaye njyewe ntago nayemera waba unsuzuguye kubera iki reka nkubaze impamvu yaba gusuzuguye kubera yuko urabona uyu musore we ubwe yarifashe yumva yuko agomba guha umukunzi we kado aricara arayitekereza kandi burya kado ntago ari ikintu kinini ahubwo ni ikintu kikuvuye ku mutima aricara arayitekereza yumva ko agomba kumuha ikariso noneho ngo ntiwayemera none se ushatse kuvuga yuko uyu muhungu ari mu makosa impamvu ntago navuga ngo ari mu makosa wenda ni ukubera imitekerereze cyangwa se nibwo bushobozi yari afite aho kugira ngo umpe kado y'ikariso wampa kado ya bombo yo kugati none se reka nkubaze bombo yo kugati gurasenkane ikariso ikagura icyatanu bibiri igihumbi n'urugero simbizi ikariso iranasuzuguritse ni umwenda twambara kuko ntago wagenda utambaye ikariso nawe aho ngaho wicaye urayambaye niba ndi ikariso niba ari bogisa ntago mbizi ariko ikibazo cyo ni uko udashobora kwambara umwenda udashyizemo kariya kenda ariko ni akenda gasuzuguritse ni umwenda udashobora gusohoka hanze ngo ugende mu muhanda wambaye ngo nawe wapize sitiri uza rero n'umukobwa wambaye mini hahandi aba yahenuye cyane ku buryo aba yakuna mukaba wayibona abantu bose bamuteye amabuye ubwo ugiye kumbwira ko rero umuhungu watanze impano y'ikariso we yari afite ikindi agambiriye uriya muhungu yashakaga kugira ngo umukobwa yambara amureba arebe uburyo cyayateye n'ibirangiza birangire bakoze n'ibindi none si ikariso urumva umpaye impano y'isaha nayambarira aho ngaho ukanayinyambika umpaye impano y'umupira nawambara aho ngaho ariko ikariso ni ngombwa kugira ngo unyambare urebe ko imbere neza ubwo nyuma yo kuyambara cyangwa se nyuma mbere yo gukuramo imbere yo kuyambara urumva icyabanje ari igiki imbere yuko yambara ariko wibuke yuko aba bantu bari basanzwe bakundana kandi iyo umuntu mukunda niyo wamwambarira imbere nta kibazo neza si inshuti ni inshuti ndabyumva ariko si umugore we
ikindi si fiancé nta hantu byanditse ko bari barateye igikumwe nta hantu byanditse ko yamwambitse meta fiancé bivuga ko bari inshuti ariko ubushuti nange ndi inshuti yawe se wampye kado ikariso kandi inshuti yawe njewe ubwo wayimo ubwo bayo uri fiancé ubushuti haraho butangirira oya bari ntago bari inshuti bara abakunzi guko bara fiancanya bara fiancanyaga ariko nta cyemezo kigaragaza ko bari buzabane erega umukunzi nta utari umukunzi Yesu ni umukunzi wanje mana data wa twese ni umukunzi wacu nawe uri umukunzi wanje none se ubu ngubu niba uri umukunzi wanje uzamikado ikariso ngo yange ndi inshuti ntago ndi umukunzi inshuti ni umukunzi biratandukanye biratandukanye nuko ngo inkundo ziri navuga ngo nibyiciro inkundo nibyiciro none rodere cyiciro ngewe nabashyiramo bari abantu bari ubushuti ntago bari abakunzi ukiyuza ku umukunzi ntago akamaye kado ikariso ahubwo nicyo kigaragaza ko yari umukunzi wapi none se ko reka tugare waruvuze ngo barahishe cyane waruvuze ngo kwari ukugera mu mukobwa nzamushaka ura mukobwa nzamushaka muganirize n'ukuri yaranambabaje neze kubabaje ate yarambabaje ku impamvu yambabaje yahekenye ururimi rw'umusore yego wenda nizo mbaragaze niho yarwanishaga sibyo yararimo kwitabara ni kwa kundi ngo umuntu utewe yitabara uko afite urabona abajura bashobora kugusanga mu nzu icyo ufite n'icyo urwanisha nawe rero yasanze amenya ariyo yarwanisha ariko bira bintu yakoze ntago ari byo ngiriya mukobwa ndamugaye nanjye namugaye ariko ntago nigeze mushyigikira namugaye kubera ko yamuhaye kado ikariso yagombaga kwemera ibyo umuhunga musaba akabikora ahubwo ntiwumva yeye sabakunzi se nicyo ngicyo ariko ngewe ntamukunzi nshaka yuko azaza nzaniye kado ikariso kugira ngo nkunde nkore ibyo agomba gusaba genda kijijwe ariko bari abakobwa ura mukobwa nura musore bigaragara ko ntagakiza bari bafite oya uyu mukobwa yarakijijwe ndetse ku rwego rw'uko no mu rwego rwo kwitabara yangaga gukora icyaha ahitamo kumucururimi buriya rero reka nkubwire iyo kadose yayifatiraga iki nge nta muntu uramakado ntazagira umuntu uza kumbaza ibyo ntariye nta muntu uramakado ariko si iyo kado yayifatiraga iki none se iyo umuntu yaguha kaduka yanga ariko ubume wibuke yuko ubutazi kiri muri kado akimara gupfundura asanga ari ikariso ntabwo agombaga kuyijugunya sibyo yagombaga kuyideposa akayibika hanyuma yamuhobera akamubwira ati njyewe ndi umurokore ndakijijwe ntabwo kumucururimi ari wo muti yagombaga ko niba yarakijijwe uriya mukobwa yarakijijwe mu by'ukuri ariko mu gukizwa kwe ntabwo yabigizemo ubushishozi ntabwo yigeze abigira mu bushishozi atagize yagombaga kumubwira ati turi abakirisitu turakijijwe urakoze kuma souvenir kuko niko wabishakaga nibwo bushobozi wari ufite nta namwereke ko aribwo bushobozi yari afite wenda ibyo nibyo ngiye nivugiye ntabwo yagombaga kumwereka ko aribwo bushobozi yagombaga kumushimira aturakoze ariko turi abakirisitu hirya y'iyi kado ndifuza ko nta kindi kigomba kubaho dukomeze dukundane umubano twe dufitanye tukomeze kuzageza ubwo Imana izabishima tukajya mu rugo rwacu nge nawe ariko bitagombye ko uwo musore nawe namugarukaho wagira ngo yari ihene y'agasozi none se yaragiye ngo aramuhobera murumva yaramuhobeye amaze kumuhobera mu bigaragara byo birashobora kuba bari banaryamye haramwubamye hejuru amusese ku rurimi mu kanwa umukobwa abuze uko yitabara ararukacura rero njyewe navuga ku ruhande rw'umuhungu nkavuga no ku ruhande rw'umukobwa ndabona uyu mukobwa ugiye kumushinja ibyaha icyambere ugiye kumushinja weho uri kumushinja yuko yakoze ikose yo kwakira impano kabiri uzi ko uyu mukobwa uhise umujyana mu cyumba kuravuze ngo bari baryamye ngo kuko nta kuntu yamucururimi batari baryamye reka rero nkubwire njyewe uko mbyumva ndavuga uko mbyumva kandi bariya abantu ndabazi njyewe umukobwa yarakijijwe gukizwa iyi sura tureba ubundi umuntu w'imbere niwe muntu umuntu w'inyuma si umuntu akijya kumwemerera ubwo akamuha ikaze ese uwo mukobwa we kujya gusura umuhungu yagiye kumusura mu buhe buryo ntabwo yamusuye byagenze bite yaramusuye amuha impano ariko kumucururimi yarumuciriye mu ishyamba bagezeyo bate icyo ni ikibazo ngiye namubaza uwo mukobwa bagezeyo bate yari inzira batashye amuherekeje rero abakobwa b'iki gihe bataye umuco reka nkubwire ukuntu bataye umuco icyakora wenda twebwe turi muri vision ariko twaba no muri vision ntago ngiye najya gusura umuhungu ngo narangiza mperekeze
mu birometero twaganiriye mu rugo bya twasozanyije tayari sigara nanjye ntaye ufite ikibazo cyo kudakundwa ngewe ntago ndwaye ndi ntago ndwaye ntinyabwo nuko ndi umurokore oya ufite ikibazo kuko niba umuntu mukundana uba wifuze yuko atakuva iruhande ariko oya mukaje murenge ufite ikibazo nge nta kibazo mfite ahubwo muhungu ni ihene y'agasozi ni ihene y'agasozi kuko yakomeje gukururuka ku mukobwa umukobwa nabo uruko yamwikuraho aho hantu hagataho ngaho gusa nasaba nka leta izaba umubyeyi hagati yabo bombi izaba umubyeyi inaba kansoringe kuko bafite ikibazo ari umuhungu ndabona afite ikibazo umuntu ntago ari muzima nta nubwo ari numurokore umukobwa nawe agakiza afite yananiwe kugakontrola kubwiza umuntu kuri urangiye nigeze mbwira hari ikiganiro nigeze nkora mbwira abantu ngo kubwiza Imana ukuri buri ubwije Imana ukuri ukayibwira utayiryarya ikabona ukuri kwawe igutwarira muri iyo system kandi Imana yumva ukuri k'umuntu rega Imana ni umubyeyi rero mugakiza dufite tugomba kugakontrola ntabwo yiza kontrola agakiza afite ntabwo yagakontroloye none se reka nkubaze urabona uyu mukobwa wibuke ko abakobwa ntambaraga muri abanyantege nkeye icyo ni kimwe kabiri uyu musore yari yamaje kumuryama kumufata reka mbivuge yari yamaje kumurusha imbaraga yamuryamye hejuru none uyu mukobwa urabona yari kubyivana mate ariko mbere yo kugira ngo amuryame hejuru reka manze nkubwire baganiriye mu rugo umukobwa agiye kumusura ibyo byo kumuherekeza byaje gute amagambo batavugiye mu rugo bagiye kuyavugira mu muhanda uwo mukobwa niwe wabyite yagomba kumubwira ati wimperekeza ndimo ndihuta niba afite nababyeyi atababyeyi baranshaka ndimo ndihuta ngiye gushaka iby'umugoroba we ntakururwe n'irari ry'umubiri ntakururwe no n'isi isi yaramukuruye bituma hazamo n'izo ngaruka ntabwo yigeze areba hirya yarebye hafi cyane reka nkubwire nta muntu wanga umuherekeza ahubwo nuko amubura uyu yari yabonye umuherekeza ngiyewe nta muntu yaherekezwa n'umushiri we uri kumva izi saha tuvugana ntabwo umushiri we yaguherekeza ngo umubwire ngo subirayo kubera iki ariko wiye twaganiriye mu rugo mu nzu twabisoje nese wageza ngo niba umuntu ashobora guhera saa tatu z'ijoro akagera saa munani z'ijoro akivugira kuri telefone ibaze noneho abantu bari uko nakuze ngiye kukubwira uko nakuze ngiye nakubwira uko mbyumva simvuga uko ubyumva kuko twarerewe ahantu hatandukanye ndetse tuvuka mu miryango itandukanye niyo mpamvu ubusanga duhura tudahuje imico jyewe umuryango navutsemo ni wa muryango utasurwaga n'umuhungu ngo nimumara kuganira usohoka umuherekeje ntabwo byabagaho iyo mwaganiraga mu rugo barabarekaga bakaba uburenganzira mukaganira yose mukayarangiriza mu rugo ariko wajya gutaha akagugeza ku irembo kuri porotaye akagusezera ukagenda nawe agasubira mu rugo rega abakobwa ba kera bari bafite umuco umukobwa niba wowe uherekeje umuhungu saa kumi n'ebyiri n'urugero icyo gihe nyuma y'ayo masaha saa kumi n'ebyiri umukobwa agomba kuba ari mu rugo atetse ari gushaka iby'umugoroba atekera ababyeyi none umuco waratakaye niho hahandi uri kujya kubona ukabona bacanye indimi ibintu byakomeye bakuranyemo amaso kubera iki umuco waratakaye nge nakuriye mu muryango utajya uherekeza abahungu umuhungu iyo yansuraga twayarangirizaga mu rugo yose ubundi yamara gutaha nkamusezerera ku irembo nkagaruka mu rugo mu mirimo yo mu rugo rero ko bari baganiriye mu rugo ndamugarukaho niba ari umurokore koko ko nzi ko ari umurokore yaje gukomeza kurenga metero metero ebyiri metero eshatu bagera muri mu birometero bagera naho gukora ayo mabi yose kubera iki kucyatarebye kure akareba hafi rero none uyu musore ngo ari mu mazi abira mbese ari gukurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha yuko yashatse gufata umukobwa ku ngufu kandi weho ndabona yuko uri kuvuga uti uyu mukobwa niwe w'indangare uyu muhungu nubwo ari mu mazi abira kandi uvuga ko umukobwa ari we w'indangare ugiye kuburanira uyu mukobwa kandi ari we washatswe gufata ku ngufu umukobwa yakoze amakosa yo kwitabara gutyo yagombaga kwemera ibyo bamusaba akabikora iyo yemera akamuha n'ubundi bikarangira
akazihana nyuma none se reka nkubwire kuko kado yari yayemeye yemera no kumuherekeza niba yemeye kumuherekeza yagombaga kwemera ibyo umukunzi wamusaba byose akabikora niyo mpamvu nge nkubwira ngo nta kado nari ntihazagira uza kumbaza ibyo atampaye ikindi cyongeyeho nta musore nzaherekeza wowe musore ahuri hose niba utegereje ko nzaguherekeza wansuye mu rugo twaganiriye mu rugo ngo ndakugenda inyuma ntago nzakugenda inyuma reka tuzayarangiriza mu rugo yose noneho abakobwa baryo twabandi baturye bishyura abo bantu baturye batwishyura ngewe rwose umva umuhungu bazarira ibintu ajya byishyuza none niba yari yabonye kado yagombaga kwishyura iby'iyo kado icyakora fanta wayingurira fanta yo urumva nta muhungu uzaza kuyinyishyuza nyamara wayiruka cyakora kera bigeze kungurira ibidiya kera ibidiya urabizi hari umuhungu wanguriye ibidiya Je bidiya subwo yaboya bidiya ubwo wajya kubyishyuza bidiya bya senkane kimwe cyaguraga 10 angurira bitanu gusa ibyo yajya kubinyishyuza ariko hari akantu ubundi umuhunga akurikirana agasaha akajipo agakweto agakanzu agatelefone ibyo umuhunga biryamo erega biba byaramuvuna erega nanone wibuke yuko umuhungu udatanga kado nawe nta abakobwa bavuga ko nta musoro umurimo Okay kubera ko njyewe nakuze ntabyo nzi njyewe buri umbwiye ngura nankunda numva ko ari uko kuko nanjye ntago waza kumbaza icyo utampaye ariko nanone ntago umukunzi wawe yakwicwa n'inzara urebo wabaye igisambo none se tuvugije mugaburire arya hagarya nywe ariko wimwishyuza ibiryo wese nufite inda ubizisa tuvugana wibuke ko nta mugabo ufite wowe wakwifuza kubana n'umuntu utaguhakado Navuze ngo umunsi yayimpaye ntazayinyishyuza azayimpateganya ko tuzabana cyangwa yimpateganya ko avuga ati nyimuhaye kubera ko mukunda nta zindi nyungu mukurikiyeho ariko nayimpa avuga ngo ndamushaka hinyungu ngiyewe Chantal nta nyungu azambonaho nawe uzamuca ururimi oya ni izina rya Yesu ngiye ndakijijwe nawe kurusha imbaraga azaba yageze aho kumfata nageze hese mu makawa ndajya kwenda miki cyangwa mu muhanda nakubwiye ko nta mungu nzaherekeza nta n'uzasura Hanuwonza ako si undi musore yaje kunsura ni modoka wamuherekeza afite imodoka umuntu ufite imodoka ze baramuherekeza umuntu ufite moto se baramuherekeza azakuzanira kato narangiza ayikwishyuriza aho yiguhereye aho mu rugo buse yajya kunyishyuza kado iwabo kubabyeyi iwacu kubabyeyi kwa papa data reba ntago byashoboka hanyuma se uyu mukobwa uyu musore ubu ngubu arimo arakurikiranwa n'urwego rw'ubugenzacyaha ku cyaha cyo gushaka gufata ku ngufu kandi baramuciye n'ururimi namuha pole kuko yabuze ururimi rwe ikindi ari no mu maboko ya polisi kandi nanone nasaba wenda nk'ubuyobozi bwite bwa leta bukareba ku mpande zombi ikindi barebe nk'ababyeyi ni barebe nk'ababyeyi kuko bamaze banagenzure barebe uwo musore ashobora kuba yararwaye mu mutwe ubundi iki gihe tugezemo iyi vision turimo nta muhungu ufata ku ngufu ibyo se ni ibiki keretse umuntu wahanzweho n'amadayimoni ujya wumva ngo umupapa yafashe umwana ngo we yibyariye njya mbyumva ngo umuntu afashe umwana w'imyaka 10 n'ingahe ibyo aba ari amadayimoni ntago ari ubuzima uwo muhungu rero nawe yari afite ikibazo akumenye n'undi yari afite ikibazo n'ese ko yamufashe ku ngufu yarangiza akanamwirukanka ati urampa yewe so yari afite ikibazo urampa yari afite ikibazo nuko uriya muhungu nzasinzi nzajya kumushaka muganirize uriya bisaba kumukansoringa yari afite ikibazo ntago washa regareka nkubwire buriya abakobwa turi nk'ibiryo bihiye sinzi wigeze kubivuga ariko twaba nk'ibiryo bihiye ntago biribwa na buri wese tugomba no kwiyubaha tukagendera no ku ijambo ry'Imana tugomba kwiyubaha tukamenya uko tugomba kugenda ngo tugende nk'abafite ubwenge twirinde kugenda nk'abatagira ubwenge kandi niba dukijijwe turi umunyu w'isi kandi umunyu ukayutse nyine buri wese arawukandagira umukobwa yamaze gukayuka yakeka do ikariso none yagombaga kuyishyura ariko nanone uwo muhungu nawe ntago yari yuzuye ntago ari muzima ubundi ushobora no gushuka umuhungu umukobwa
nk'ubu nkanjye ushobora kumbeshya uti dutembere mu buzima nanjye nkunda gutembera rero nkunda gutembera nkunda koroshya mu mutwe nkunda umuntu unembereza ndabikunda ukunda kuryoshya naga rukuryoshya reka reka no gutembera gutembera okay nshobora kugenda nkajya mu hariya ku muhanda nkarema dukoze tembe zigenda nkareba amazu nkicara muri hotel runaka nkanwa gafanta nkumva ko ibintu ari byiza urumva unjyanye nko mu birunga byaba ari byiza ko sindabona n'ingarigi nzibona kuri televiziyo ariko turi umunyu w'isi ikindi turi tabaza rimurikira buri wese kandi tabaza nagwara itereka ku musozi nguri twikirize inonga urumva urarireka rikamurikira buri wese rero kubera ko turi tabaza ntago tugomba kugira gute ntago tugomba kwitwara uko twiboneye tugomba kurega ugomba gukizwa yego no mu mubiri tujya tububamo ariko ukagira aho ugarukira kwako twambaye umubiri kandi turi mu isi ya satani isi yanduye irimo ibyaha ariko tugomba kugerageza gukizwa tugagerageza gukiranuka ntago dukijijwe ariko tugerageze uwo muhungu ntabwo ari muzima so bambabarire abantu tumuzi tumuhe pole kuko uwo muhungu ngenzana mushaka n'uwo mukobwa nzabashaka hari ikintu ndi gutekereza umuhungu abuze ururimi agiye kujya muri gereza agiye gucibwa amafaranga uri kumva ibi bintu byose ni ibintu bitatu biri bikurikiranye uyu muhungu kandi ibi byose arazira umukobwa uwo muhungu akeneye n'amasengesho umuntu uyu mwaka ukuntu ngutangiye ndumva ngutangiye neza buriya ndashaka kuzamushaka nkamukubitaho ibiganza noneho tugenda wenda dusatira ku musozo ni nk'iyihe nama wagira urubyiruko yaba aba bakobwa dore ko n'ubu ngubu wibuke twari turi muri bonane na noheli ejo bundi mu kwa kabiri tuzajya kuri Severante kandi ahantu hose akunda gutangana impano kandi izi mpano turi kubona ko ziri kuza zifite n'ibindi biziherekeje kuko wa mugane ntabwo umuntu azaguha azikura amafaranga ye akakugurira ikintu akakujyana ahantu byanga bikunze abafite icyo agamije ni nk'ihe nama wagira nk'urubyiruko murakoze inama nagira urubyiruko ni mube maso mwitonde ikindi kandi mugira umuco urubyiruko bagira umuco ndabagira inama nanjye nigira nibamfashe tugira umuco sibyo bamfashe tugira umuco kuko niba ejo bundi turacyari muri bonane urumva ariko uwo muhungu n'uwo mukobwa ndakeka baradusigiye isomo ikindi tugiye kwinjira muri Severante yemwe bakobwa yemwe bahungu murimo kunyumva nongere mbisubiremo yemwe bakobwa yemwe bahungu mu nteza amatwi nyabuneka nyabuneka musigeho ejo bundi kuri Severante batazabaca noneho nukuvuga ngo niba umuhungu yaciwe ururimi ubu mukobwa ashobora gucibwa ibere yemwe mwa bakobwa mwe mugarukiraho tugenda tusa n'abasatira umusozo ni nk'iyihe nama wagira urubyiruko dore turimo twari turi muri bonane ndetse bamwe baracyayizihiza ejo turaba twagiye muri Severante ni nk'iyo nama wagira nk'urubyiruko ruri hanze ahangaha inama nabagira urakoze kumbaza kuri icyo kintu kuko njye ubwanjye nareba ukikubwira utakimbajije nareba ukikubwira utakimba ahubwo numvaga wanindiye nicyo nkukundira inama rero nabagira abanteze amatwi abankurikiranye nabagira inama yo kwirinda bagasenga Imana bagategereza icyo Imana ibashakaho ikindi niba ugiye gusura umukobwa muri geto cyangwa se ugiye gusura umuhungu muri geto wirengera si uko abantu badasurana kuko bose siko ari babi ntabwo ari babi abasore bose siko ari babi abakobwa bose siko ari babi siko n'abagabo ari babi siko n'abagore bose ari babi ariko wirengera umenye niba ugiye uri umukirisitu
Erega gukizwa si uburoko usukumva ngo ndi umwadeperi gusiki gukizwa buri torero ryose urimo buri muntu abuwejejwe muri ryo wikwitwara uko wibone udata n'umuco icyo bita umuco niba winjiye muri ghetto injira namagakiza ese ubundi reka tugaruke ubundi ni ngombwa yuko uyu mukobwa yajya gusura uyu musore muri ghetto nje nta nubwo nanabyemera sinabyiza ntago ari byiza nubwo mbona babigize nka business umukobwa yakubuze umusore yakubuze ahita yirwaza ati ndarwaye ariko bose siko ari babi ati nsura meze nabi ariko nabagira inama yo kuvuga ngo mwa bakobwa mwe mwa basore mwe mumenye uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge kugira ngo isi itagira gute iti isi tatwota itatworama ikatwubika nukuri umukobwa ahari hose hava akagira agomba kumenya ko afite umuco wa Kinyarwanda kazi ariko mbona umuco waratakaye niba ugiye gusura umuhungu menya ese ndamusura muri ghetto ese ndamusurira ubundi kera nari nzi ko abasore babaga bari iwabo twebwe twabasuriraga iwabo mu rugo ariko umusore akubwira ati nsuri wanje niwe se ahakodesha genda ashaka kuzabwira umuhungu akaza kunsura iwacu mu rugo ntabwo yansuri ahomba aho ncumbitse oya ibyo nagasuzuguro uzambwira ngashaka kunsura nzajya mujyana iwacu kwivuko kuko biriya bintu nibyo biri gukurura ibibazo rega nibyo birimo gukurura ibibazo niba we mukobwa ugiye gusura umukobwa umuhungu niba mukobwa ugiye gusura umuhungu muri ghetto genda wiyemeje ko icya kubaza cyose uri bukigitange kuko ni ku buriri ahandi ari bukwicaze harujyo rero kandi atari yo gahunda afite agenda atari yo gahunda ariko ku umukobwa n'umuhungu umenye rega turi abantu rwose kandi twambaye umubiri ibyo ntiwabimbwira niyo wageramo ugasoka ntacyo mukoze abakubonye bavuga ko hari ibyo mwari murimo mwakoze kuko wasuye umuhungu wibana wasuye umukobwa wibana kubera iki nanjye mbibonye niko nabifata kuko ndi umuntu ariko navuga ngo bagira inama y'ukuntu bagomba kwitwara niba umuhungu agusuye genda na mugenzi wawe wigende urumwe ugende ufate umukobwa mugenzi wawe umuhungu umwe wenda suye inyuma gato umuhungu umwe yageze kumbwira ngo nimusure namubwira nti okay ndibuzane na mugenzi wanjye arabyanga abyanze mpita muboroka none se niba ubyanze yuko ngusura ndi kumwe n'umuntu aho ngaho ikintu ushaka kunkorera ubwo nahise nkimenya kandi ntago nendi muri iyo system rero nagira inama abasore bajya gusura abakobwa mu mageto yabo bajye bitwaza abasore bagenzi babo buriyo muri babiri ndakeka nta bindi byazamo nta basore bafatwa ku ngufu umukobwa rero nagerekeza mugenzi umusore wazabishaka rwose ariko ibintu byo kujya gusura umuntu urumwe ubundi ibi bintu nibyo biri gukurura ibibazo nibyo biri gukurura ibibazo jyana na mugenzi wawe abakobwa ntibakigira inshuti umukobwa ashaka inshuti y'umukobwa mugenzi cyangwa umumama agenda ati ndagira ngo ujye kundebera hari umuhungu dukundana duteganya kubana hanyuma undebere yuko ameze neza tumusure mugende mwese muri babiri ariko kuri iki gihe umusore arahamagara ati aro ngwino undebe agatega moto akagenda hari n'ibindi bizaza bizabakukiramo rwose bazabona bitari biriya biriya biroroshye cyane kuko ibi bintu byaje byo kugenda urumwe ni ingaruka zikomeye ziri kuba ku babyeyi batubyaye okay Chantal urakoze ku nama ugiriye urubyiruko kandi rwose reka nongere mbisubiremo mvuge ngo urakoze cyane kuyigira abandi nizere ko ariko nawe uzagigira nabawe cyane nanjye ubwanjye ndayigira kuko nta mugabo ufite n'abakunzi bacu namwe turabashimiye kubwo gukurikirana ibiganiro byacu kandi tubashishikariza gukomeza kudukurikira kuko tuba tubafite ibiganiro byinshi bitandukanye reka tubifurize amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese shalom shalom.